Reka twongere tubaye ikaze mu kiganiro igihe Spotlight cyo kuri uyu munsi. Nago turi bubatindire kuko ingingo rwose tuganiraho nago ari ndende cyane, tukaba tugiye kugaruka ku ikipe y'igihugu Amavubi yanganyije n'ikipe ya Nigeria ubusa ku busa mu mukino wa kabiri wo mu itsinda rya gatatu ryo gushaka itike y'igikombe cya Afurika cya 2025 kizabera muri Maroc. Ni resultat mu by'ukuri urebye abanyarwanda benshi bishimiye ndetse n'abakinnyi mu interview bagiye batanga rwose nabo kagenda bumva bavuga ko inota rimwe ku gihangange nka Nigeria atari bibi. Kuri iyi nshuro rero nk'ibisanzwe nago ndi ngenyine ahubwo ndi kumwe na mugenzi wanjye Dukuze umeze neza. Ya meze neza nta kibazo. None ntangira z'icyumweru umuntu abameze neza nubwo kimo kena kiganamo hagati na hagati kinarangira ku bintu nisaba cyane. Oya ko kiba kikirimo. Iminsi nk'ini bisigaye. Ibikirimo kabisa ari ikintu umuntu aba yayibyazamo. Hanyuma wenda twihuse cyane Dukuze Amavubi yanganyije na Nigeria ubusa ku busa. Mu mukino wo gushaka n'inyine n'ubundi itike y'igikombe cy'Afrika no mukino ku giti cyawe. Wewe wabonye ute cyangwa urunga muryo abandi rimwe rirabaye muri football urumva ko yara kwabo umusaruro nyakwitunyore imisaruro itatu hari uryo butatu ubwo bwiva ku kibuga hari ukunganya hari gutsinda hakaba ndetse no gutsindwa ariko urya ryunganya bikagaragara kutakaje amanota abiri ndo ryunganya ukabungutse inota rimwe inota ryo ku munsi w'ejo bakora iryo Rwanda rwungutse ukurikije ku gihugu cya Nigeria kimaze iminsi cyitwara neza ni igihugu urebye imikino yari competitive bakinye kuva muri kani yatangira uyu mwaka uretse umukino wa nyuma batakaje ariko indi mikino myinshi yose barayitsinze harimo n'umukino baruka gutsinda igihugu cya Benin banakirusha ibitego bitatu ku busa ugukareba imikino yose yo muri kani uretse umukino wa nyuma nyine batsinzwe ntabwo banganyije indi yose bari barayitsinze cyari igihugu kimeze neza kinafite abakinnyi beza cyane cyane mu busatirizi kandi burya nirwo ruhande rukuna kugorana kuboneka kuri no CF te Victor Boniface mwataka mwiza w'ikipe ya Bayer Leverkusen mu makipe akomeye mu gihugu cy'Abadage ukagira naco mwe bakinnyi bakinye muri Premier League afite experience ari muri Leicester City n'ubundi aracyari muri Premier League hakaza abakinnyi nk'abo ngabo ba Victor Osimhen umwe mu barutayizamu bashakishijwe n'amakipe atandukanye n'ubwo wenda byarangiye muri Galatasaray ariko n'umwe mu barutayizamu bari bakomeye ukaza none nabandi barabara aho ngabo baca ku mpande barimo Moses Simon kiri muri championnat mu Faransa mu bakinnyi beza baca ku mpande basatira harimo Chukwueze wa Milase akinnyi mu makipe nka Villarreal umwe mu bakinnyi beza abakinnyi amakipe akomeye yose akaza noneho rero nakabariwe Ademola Lookman ubu ngubu niwe mukinnyi umunyafurika uri kuvuga kurusha abandi akaba ari nawe umunyafurika wenyine uri ku rutonde rwa Ballon d'Or ni Nigeria wavuga ko yuzuye ikintu cyajyaga kiba mbere Nigeria cyane cyane cyajya binayigora nicyo bita balance nyine equilibre wasangaga n'umwenda baratayizamo kuva cyane Nigeria ikunda kubagira ariko ugasanga ibindi bice ntago ire equilibre uhere mu izamu cyane cyane giye kunda kugira ikibazo cy'abanyezamu ariko kuva no mugabo yaza kugera muri kandi urabona ko yabaye stable mu izambo n'ama save yakoze kuri match ya Benin usukero nabagumishe mu mukino ukuntu agiye yitwara mu gikombe cya Afrika ndetse nawe nyine no kuri uyu wa kabiri ukuntu yafashe ikipe y'igihugu wabonaga ko ari calme nta gitutu na kimwe hakaza aba defenseur beza noneho Tristan Okwongu uziko yifuza kugana n'amakipe burya yageze ibibazo ahita avunika America ifunguye ahita avunika birangira ataguzwe ariko amakipe menshi yaramwifuzaga nyuma ya Kane yaje kugira ibibazo bituma guma muri mu bugere cy'ahakena mbere ko yakiza muri Saudi Arabia yagumye nyikwa akiva muri Kane bituma haguma atagiye mu makipe akomeye ariko amakipe menshi yaramwifuzaga hakaza babayina mu ba defenseur beza usanzwe amenyere championnat abongeza afite defense nziza iri ku rwego rwo hejuru Osai Samuel mu bakinnyi beza banifuzwa n'amakipe atandukanye ku mugabane w'Uburayi ubona ko iri ari ikipe iri equilibre ku bice byose haba babanje mu kibuga yaba benshi nubango ni ikipe yuzuye ijana ku ijana ku buryo nta gihangana kimwe cyari gihari kumva ko u Rwanda rwaye kwe inota rimwe nono iri nomo ya makipe uvuga wenda ngo ni ekipe ariko ni kina Nigeria ifite nk'umuco niko wabyita kuva kera ubundi babakora iyo Brazil yo muri Afrika izi gukina umupira guhanahana ntabwo ikanga guhanahana tekinike barazifite karite byose barabifite urumva rero ku Rwanda rwo ngutse inota yego wenda iby'ikibuga cyane biranagora wenda gutinda kuri mu kibuga cyane kuri match y'ubusa ku busa gusa cyo ikiriho cyo urebye ndabyibuka muri half time possession yari 51 ya Nigeria
kuri 40 na kangahe y'u Rwanda gutyo ubwo wabonaga ko impande zombi zarase ibitego ariko nyine birumvikana Nigeria yararase cyane ni nawe mpamvu n'uwo bita umunyezamu ntwari Fiacre nawe ari kuririmbwa cyane abantu benshi bagenda rwose bamufelicita kuri Twitter nabo bagenda bitutumba abanya Nigeria abanya South Africa nk'ibisanzwe bakaza bakabasubiza kwabwa ati uwo numuhungu wacu muri Kaizer Chiefs ibibazo kuva kera yego babwa ati numuhungu wacu muri Kaizer Chiefs ati yewe nuwanyu na wakini wacu ubona ko imboga ngo nanyambaga nazo zageze ibigarukaho cyane wenda ntabwo turi buje mu kibuga cyane aho goreka tujye kuri reaction urebye nk'umutoza wa Nigeria muri press conference yavuze ko bahuye n'ikipe ikomeye cyane mu bwugarizi iri solide bikomeye mu bwugarizi byabagoye barutayizamu babo haba Boniface Osimhene Arukman n'abandi bagiye batandukanye yavuga ati mu byukuri ikipe yatugoye cyane mu gihe ku mavubi nabo bamonaga ko mu byukuri haba kapiteni haba umutoza Frank Tosten nawe yagendaga avuga yuko rimwe mu byukuri atari ribi kunganya na Nigeria ibyo byose ubwo urabireba no mu bafana na hehe ariko tugiye kuri reaction z'abakinnyi haba kapiteni Jihad yavugaga ko ari iryo rimwe rihagije umunyezamu Fiacre nawe nuko nguko n'abandi bagiye batandukanye bagiye batanga interview ahandi hagiye yatandukanye ariko ubwo kandi kanona ko kumarika muri uyu mukino nyuma y'imyaka 8 Perezida wa Repubulika Paul Kagame nawe yongeye kureba match y'Amavubi kuri stade Amahoro ariko ubwo hagati aho ngo yari na match ya mbere y'Amavubi kuri stade Amahoro nshya urumva byari ibintu byinshi ibintu byagenda guhuza bigenda bihurira nabihurira ibintu byahuriranye niko ko arona bikomojeho urebye utanagiye mu mukino muri rusange hari igihe Urwanda rwarugarishye rwanakesheje amakazio menshi arama uburyo bwinshi bwagiye buri mu imbere y'izamu rya Fiacre kuko yakoze amaserve 9 harimo 8 yo muri box ubundi ntago bipfa kubaho 8 batereye muri rubuga rw'amahina rubuga rw'umunyezamu kagakare bakoreramo penalty amashoto 8 n'indi imwe batereye hanze inyuma y'urwo rw'amahina urumva ko ni wari umusaruro ubundi uri ku rwego rwo hejuru ariko uburyo ari ikipe yugarira ari no bitagufu guparika bus abone ku rugara ntagari ikintu cyo ku makipe y'u Rwanda ntagari ubwambere twugarira ikintu y'ubusa kubusa ariko hari gufunga bus no kukina umukino ushaka kugarira ariyo system deje wahisemo akavuga uti reka nugarire mbategereze icyo gihe ukontrola umukino nubwo utari kwataka ariko mu mutwe wabo uri kontrola umukino kuburyo byari no kurangira u Rwanda rushobye gutsindira ya match nubwo rwari rwugariye byashobora kuranya ko rwari rutsinde urebye imibare nkuko ari bikomojeho ntago posiyari nini ko byarangiye Nigeria ifite 52 u Rwanda 48 numva ko icya mbere barenda kwegerana babyegeranye hakiyongera amashoti Nigeria yashise amashoti menshi 20 mu izamu hanyuma u Rwanda rushota 16 kugira ngo ndurubone amashoti 16 agana izamu ntabwo ari gakeye nako ni gakeye biba wende ikintu bitandukanye n'uko Nigeria 9 yagiye mu izamu hanyuma u Rwanda 3 yonyine niyo yabaye on target cyangwa se yagiye ku munyezamu agakora amasave agakora imipira ariko none imipira ari ikomeye uri ku mupira nk'uwo kaze uyu ngo uyu mugisha bonera akunda kwita kaze muri yateye mu minota ya nyuma y'umukino munyezamu akawufata bimugoye akaza abakinga abancuti nose bagiye bagerageza umunyezamu hari n'amahirwe menshi agiye hanze ariko ashobora kuvamo ibitego zikamo kaze yo yuno umusore mushyashya Georgia uri buryo yabonye umupira ahawe na Kevin umupira ujya hanze ariko washobora kuvamo igitego ya utera neza ko yari mu rugo rw'amahina wenyine urebye ni umukino wari usa nkaho urekilibre cyangwa se impande zombi zisa nkaho neze nakunganya igufu ariko bitagaragara ku Rwanda rwafunze byo kuparika bisi ni uyu mukino bahugariraga ariko bafata umupira nabo bagakina ubundi nicyo niko gashya u Rwanda rwazanye uko mbere nabwo barugariraga bagatera imbere ariko ubu ngubu ni ugufata umupira bagakina bagahanahana bakubaka wenda bakawutakaza Nigeria nayo ikayataka kuko ni ikipe ikomeye ari nacyo wari unakuvuze cy'umukuru w'igihugu igeze kuvuga ati gutsindwa ntago wabura gufana ikipe ngo nuko itsindwe na scenario afana nayo yaratsindwaga atari ko burya uragatsi ese watsinzwe gute watsinzwe wagerageje watsinzwe wakinnye watanze ibishoboka byose ukora ibyandi byanyabyo biranga nibyo byari byarabuze mu kipe y'igihugu ariko urabona nubwo yatakaza nubwo yatsindwa nubwo wenda yakina wenda ngo yabonye nota rimwe yugari ariko se babikoze mu buryo wagaragaje uwe mukino nkeka ko ari ikintu cya umukuru w'igihugu amakuru avuga bivugwa ariko ntago twaganira nabiba ko nawe ari mu bantu bishimiye uko umukino uzwo yanagize mu gice cya kabiri igice cya kabiri yes ku mukino
mukino wagenze muri rusange wonye ko ari morale yindi nkeka ko nubwo namuvugira mu mikino iri imbere niyo mu kwa 10 ntuzatungurwe wonye kubona muri stade amahoro nabafite umwanya bigaragara yuko ashobora rwose kuba turi tuzamubona kenshi ku mikino y'umupira w'amaguru hanyuma wende reka tujye ku bintu abantu batamenye ubwo kenshi abantu babibibaza duhimbaza musiki bimeze bite match ebyiri za ziri muri ku kwa 9 zirarangiye ubwo ndavuga umukino wa Libya na Nigeria bose banganya ubwo namanota abiri ibyagahimbaza munsi ibyo biteye gute prime abakinnyi ba byo bihagaze bite kuko nabyo biri mu bintu abantu bakunda kwibaza cyane yes icyo nicyo ahari wenda duhereye naho ngaho ndabyibuka ubwo match yarirangiye Fiacre kuri interview twakoranye naramubaje nise abantu benshi bakomeje kwibaza Fiacre niki cyahindutse mu mavubi byagenze bite ko byibuze wenda nubwo gutsinda bite itaraza neza ngo bibe wini nyinshi ariko urebye no okay no mu mikino 8 rezili turabona ko zihari byanze bikunze kuko ndabyibuka amavubi hari igihe cyagiye ya match ya gishuti ya Sudani ya match ya Sudani y'Inyamirambo nuza wamusaje barwana bisozwa n'imirwano nduvu umwaka warushize amavubi adatsinda match yego umwaka ndabyibuka rwose ngo reka tujye no gukina umwaka warushize hari n'igihe ahubwo ngira ngo imyaka ibiri yarageze ejo tujye gukina na South Africa cyagiye ihuye baravuze ngo makuru twa twumvisha nuko Rwanda rwaheruka gutsinda igitego apana gutsinda match gutsinda igitego muri match ya qualification y'igikombe cy'isi hari hashize imyaka myinshi cyane nta gitego ahubwo ati nta gitego uretse no gutsinda match nta n'ibitego dutsinda urumva izo rekoro zizabayeho kandi zari mbi none ndamubaza nse niki cyahindutse arambira toke ibyahindutse byo ni byinshi ko nari mubajije bibiri gusa arambira tariki cya mbere no mutoza mwiza noneho agobeka makantu naje gutekerezaho inyuma ndi gusubiramo arambwira ati aravuga ngo ahaga aduhagarika neza mu kibuga ati ni umutoza mwiza uduhagarika neza mu kibuga aragati ikindi cya kabiri twitaweho ya akaba kuri ministeri na federation yewe nibyo tugenerwa ati ndatekereza ko ibyo bintu ari byo biri gutuma amavubi yitwara neza ya kongera ko ni ingenzi hari ibintu bibiri chimira buryo rigiye tukunda no kunenga ariko reka dushimire ubuyobozi bwa Ferwafa kandi cyane nk'umunyamaga mukuru wayo buryo Kalisa Adolphe niwe ukunda no kubigarukaho yeye mbonye ikintu cyiza nkunda kugishima ko cyaba kimeze kose ntitaye ko abantu bayifata gute cyangwa bayigenza gute SG mushya hari ibintu bibiri yakoze icyambere hari ikintu cyo kuvuga ngo amavubi ni ikipe y'igihugu iri hejuru umuntu uri mu mavubi yagakwiye kuba atandukanye nabandi bantu bakina handi hose atandukanye niyo twirwa tunavuga tuti niyo umukinyo wo muri club ni ba Apple Sports abakinyo ba amadorari 300 banze wamuvuyaga kwe kubabona menshi kuburyo yumve ko ari itandukanye ari hagati ya Apple n'amavubi niba Apple Sports wendi razwe muri hotel inyenyeri 3 wamuvuyaga kwe kuba arara muri 5 kugira ngo yumve ko ari itandukaniro amavubi no yuganiye n'abakinyi cyangwa se banamaze iminsi bajyana na staff kuva uyu mugabo yajya akurikirana nayo bakubwira ko ngari abantu barara ahantu heza cyane ngira ngo niwe wigeze gukora inkuru ya muri Afrika y'Afrika Afrika phone barara cyabaje gukina Lesotho iyo nurebye aho bari ejo bundi muri Benin muri Libya na ahantu heza cyane ni ya class ya mbere icyo ngicyo ni cya mbere cyo kwita ku mavubi ikintu kitarakemuka nkeka ko nacyo kiguma gutanya gutekerezwa ni bijyanye na transport izo ngendo ariko kubera ukuntu ingendo zo muri Afrika zigoye bizwi ntabwo rwanda gusa bigora unless ufashe private jet yawe ahandi biragorana nkeka ko nacyo wenda nakaboko ka ministeri kazazamo na leta akantu byo ko ka transport k'ikintu cy'indege niko kantu kandi ubona kagikorogana cyane umuti wonyine ni private jet buriya apere gibikora ukumva yatufashe nka Rwanda sinzi ukuntu bigenda ubona igaruka vuba cyane ikajyana ikayijyana nko ku Misiri ikahita yongera ikayigarura ari imubonye nitwaye nicyo cyo nigishobora ku mavubi ariko nkeka ko hazaza amakaboko ka leta niko nakwita cyangwa se ka ministeri hanyuma ikindi cya kabiri wari kuva kuri prime za icyambere zarongerewe ubundi prime ya hari set za ministeri ikizajya yashyizeho kuri prime z'aba sportifu bose biri no mu itegeko bitewe n'icyiciro riri gukina n'umukino watsinze ikipe yatsinze miliyoni y'amafaranga y'u Rwanda iyo ubundi kubatsinda mu cyiciro runaka none muri football yongera ko niba banganyije babaga mwatsi 1500 uko banganyije Ferwafa ejo bundi nibwo bongereye no mafaranga no campaign igiye gutangira gutsinda miliyoni n'igice y'amafaranga y'u Rwanda kunganya ubwo 750 ibyo ntago bihagije mu Rwanda ikintu cyakunda kubaho no bano bakinyi ama prime barayemererwaga
yaba ugasanga ibirara bimaze nko kuba bigeze nkangara no wajya kwetaga ugasanga ni menshi ni yabaga ari menshi ugiye kuyatangaza ariko niba giye aye wana yaragiye ine kukuva ngo nibyo umwaka ushize ibyo ngibyo bwa bibona harimo nka match nk'iyi eh amafaranga buryo aje gutyo nibyo iyaze rimwe ntaga buri cyafasha ariko buryo amafaranga iyo abamezi wa yaba ari ikintu gato yabona uko buti ebona hano baranyishura nubwo wende umuntu yabatazakwambura ariko kazi ukora ariko yakwishura igihe biroroha kurushaho uko buti n'utari kindabize ko baruze kuma amafaranga rero ikintu nkuko icyo ntwari yavuze bisenyutsa ko mu cyumwe rugishize uzika ku Rwanda rwakinye Naribi banganya igitego kimwe kuri kimwe prime yabo bahise bayibona ubu ngo abakinyi bagiye gukina n'ikipe ya Nigeria prime yo mu kino Naribi bayifite ubu ntago byabagaho n'abandi wanga cyari ko icyashobokaga cyenda korora ariko uvuga ati mureka dukinira mu kino ibiri hanyuma tuzabahera prime rimwe wenda kazabona ko mu kino gitano bwo byari ko ari vuba ariko bagiye gukina Naribi ya ari 75 yabo barangije kuyaba ubu cyacyo ni ni cyambere uravuga ko kino cy'umwe rukirangira ayanga ya Nigeria baya bahaye ashobora ko ari naga bivuga ko bishoboka ko yashobora no kwiyongera ashobora no kwiyongera yo yashobora kwiyongera kuyasanzwe bahabwa kubwo umukino bagaragaje umukino bagaragaje igihugu bakinaga ibiki byose abantu bishimye uko abantu bishimye akaba yakwiyongera ariko urumva ko ibyo bintu ni abakinyi bwabo ntago ntujya ko batabire marika uko bazi ubuzima bari bamaze iminsi babayeho uko bafatwaga niba bonye batangiye guhabwa gaciro burya hari umuntu ukunda kwa muha gaciro nka fiyaka rushobora gusanga amafaranga abona cyangwa aba jihadi abari menshi ziri hasi okay nubwo imeze gutyo iri hasi ariko akavuga ati agaciro bwako burya nicyo kintu cyane burya rega ni nko kuruba guhi igikombe ukaba wagiye atandira batubwira tubonga amakipe atanga amamiliyoni kwanga twari igikombe kandi nta amafaranga arimo burya ikintu bita kuba umuntu yaguha agaciro ikintu wakoze yagiha agaciro bavuze ati yoze yabantu umuntu kwitwa neza gatuma igiyemo ishimwe nubwo yagwa yagudodoresheje ururabo rumeze gutyo bo mu byishimi uko kumva ko abakinyi babaha agaciro babaraza ahantu heza prime zabo bagenewe zizira igihe zihita ziza matches zikirangira nubwo byari 10,000 cyangwa 50,000 ingahe ariko akaba yaje ukaba ubizi ko ari buze kuko n'umuntu ajya gukina ubizi ko ariyo bazaguha ubwo rero ni ikintu icyo ngicyo ni ikintu cyiza umuntu yarashimira ubuyobozi bwa federasiyo twizera ko gikomeza hanyuma ni nakareba uburyo bijyanye n'igihe nuko ahandi bigenda nuko amakipe yitwara yazamuka ayo mafaranga yinazamuka ariko kugeza ubu ngubu nibyo gushimirwa uko byakozwe cyane ko rega n'abaprofesionali bari kuba benshi ariko bagera babenshi abashya urumva nk'iyo prime nka 75 ku mukinyi mu Rwanda bari acana mu Rwanda bari menshi mu Rwanda uvuye muri Rio uvuye muri APR uvuye muri police ndagara amafaranga mabi ariko ku muntu uvuye za Azerbaijan wenda nka mutsinzi jihad muri za Ukraine abandi mu Bubiligi Georgia muri America nabancuti urumva ari ukuntu karimo ariko nayo make byibuze umugana ziri gihe atari ibintu by'ibirarane bihoraho waza byagoranye nacyo byaba ari ikintu cyiza cyane akandi kantu ngira ngo dusorezeho wenda nibyo ibyagenze neza byo biranahari ariko ngo nabyera ngo de ari nibitaragenze neza seritse kumyinjirize ariko ho nagiye mbona abantu benshi ari n'utwakubitanye jambwe ati akavuye twinjemo gateye ubwoba baragati dutabawe na badge twitwambaye wenda ku banyamakuru ariko bagatuma uvundo dusize hanze ho uteye ubwoba nikiriza ko aka kantu bagiye bakreatinga ibintu kare no kuvuga ngo iki kibazo cyo natike nubwo byarangiye bigizwe ubuntu ariko tike nazo zagiyemo zitinze ya ugira ku wa kane natike zari ziri urumva itwe no tubaza kuri match ikomeye nka Nigeria hari ibintu federation cyangwa abayobora umupira wacu nabyo nari ntangiye gushima nabyo narabishinye ni indwara niyo no akite indwara niba ari ikintu tumananye igihe cyo kutagendana n'ibihe nk'iyi federasiyo abayobozi federasiyo na minisiteri ya siporo nyakako bafite mu minwe ikipe y'igihugu bamenye ko imikino iramamazwa ikanategurwa cyane uyu mwaka cya Nigeria n'u Rwanda yundi akavuga kuba yarateguwe ntuza zigisohoka bara nk'ukwezi tegutegura utuntu ese biza ugakora proje zituma ino match abantu bayishyiramo cyane kuko ikintu cyiza u Rwanda rwarimo rwitwara neza wari ufite aho guhera bari kuzana abantu bakajya bazana ku social media ni bari gukoresha kanaka kuko twakunzwe kama social media byo mugane ibyo twarabibonye nibyo wenda yahashiraga nakubwiraga iri challenge challenge ni abantu bayitekerereje ubwayo nyine abantu bayitekereje ariko nayo yari tumwe nyuma nyine cyo kubwiranye nyine ntabwo byatsinaga ni ibintu impamvu yaje nyuma nuko itari yateguwe no gutanga gutekereza ko izi match umuntu arazamamaza ndakubwiza ukuri nk'abaga Uganda ejo undi match bakiri ya mbere kuri la stade nyuma yuko ikomoro abantu bari buze ko bamaze kwezi bakora campaign kandi bafite umusaruro mwiza kurusha Amavubi kandi abaganda barakunda no mpya kurusha Amavubi Tanzania babigenza gutyo bafite match bajya kwakina na Ethiopia bari bakuza ama campaign abafana babakuriye hirya hino mu Rwanda usanga tubireka urica rugakura umushinga bizagenda gute ukugira ngo ukore maximum
nkeka ko ibyo bintu batabikoze cyo nicambere icya kabiri kitabaye n'ukumenya nyine abafana ni ku munsi w'imbyizi urumva bari ntibatekereje ko abafana batazaza kwinjiriza ubuntu si ikibazo normal nagari ikibazo ama ibugo byinshi baranabikora wowe nagari ikibazo ibugo byinshi baranabikora ubuntu nanye nagari ibyo bari babikoze je ubuntu rwakira namavubi ariko ni ibintu uvuga akaruka uvuga uti amatike arimo muri noza muri systeme naya VIP na VVIP n'ibiki byose asigaye hose asigaye yaba hejuru no hasi abafana bazinjirira ubuntu bazahagere saa 5 n'upanga gahunda y'akazi aravuga ati nzaba mpari kuko no ubuntu nta amafaranga n'imiti yo kwishyura amenye uko yipanga ame arabipanga ariko umuntu wagiye gukaza bizi ko kuko nta amafaranga afite akumva ngo no ubuntu icyambere ashobora kuza kuko akareka kaza atinze ariko kakavyo bavugaga kanabaye cyangwa se ntaza ibyo rero nubyo gutekereza ni n'amakipe yose abitekereza ni za APR kuko ubuze za APR arabikoze bitangiye binamenyekane kugira ngo binareke kuba bitaba ikibazo ku bafana ku mupira w'u Rwanda abafana benshi n'ubu ngo barimo baravuga ngo nk'urugero match ya APR na Pyramid hari abantu atari kugura amatike bati turabize ko ku munsi wanyu wazinjiriza ubuntu niba utega no kwinjiza ubuntu bitegura ugisohora amatike hanyuma niba utazinjiriza ubuntu nta kibazo abafana bazaza niba zaba ari 2000 azabiro baza niba ubona utakuzuza amahoro dufite amahirwe dufite stade ebyiri zemewe niba ubona amahoro atakuzura kujya kwitendeka wana mugani ngo hantu abantu babe bomungana kujyutanya na match Nyamirambo ko byashoboka byose kugira ngo abantu baze kwinjira neza gusa ikindi cyabaye we na abantu bari bibajeho ni ukuvuga ngo se kuki match yo kwa kabiri mu mibyizi ko ubundi CAF ibifite amasaha 3 ubwo ni reka tushyemeye mu Rwanda abari saa 9 saa 11 na saa 3 ushobora gushyiraho match yawe match zo mu Rwanda rero zabaye ya twe twahisemo saa 9 abantu bibaza ku munsi w'akazi kuki twahisemo saa 9 kamem hagiye burakabana bose bagiye ku kazi icyo gihe waba utagatinze abantu badakora cyangwa se wenda bikora kandi abari bakeya ariko makuru twakuye muri Ferwafa nuko ari umutozo wabisabye ku mpamvu wenda ubwo ziri technique afite icyo yatagatingaga nkuko abantu bavuga bati twereke kwa byize ko tuba twarajyanye Nigeria Nyamirambo kuko na hantu bari gusinya batike n'ibiki batamenyereye bakisaza cyangwa bikabagora ko azira atake twabonaga ntago bari kuzikora ntago bakora abantu ebyiri bizi kufite match muri weekend kuri Saint-Étienne ntago bibaho akuntu wireserve ariko umutoza ngo yasabye amasaha saa 9 iyo shonge aho ngo mita mvivura ko umutoza niba asabye ikintu gishoboka kimuri minzi z'igihugu cyatanga cyo gemura mwemerera kuko umusaro nawe abavuga ati hari impamvu nkurikije ko negura nkurikije ko kipikina oya ruvuga ati we nabyo nyine nje bishoboka wenda bashoboka ati abakibanje bose benshi bakina wenda ku manywa kenshi na gafaviri kashoboka kuvuga ati wenda wa mugani abanje bamenyereye ku manywa wenda usibyo nibyo ngibyo kindi cyakabiri Nigeria yakenye kuwa gatandatu ntagatuwe na babane n'amasaha yo kuruhuka nabyo kandi ku manywa nibwo umuntu ananirwa kurushaho ibyo nibyo ibyo umuntu abitekereza byose utuntu twose ugomba kudutekereza ubundi ahanda kandi detaye kose niyo ngubira ngo na Kenya mirimo kandi twihishe nyaka ko nako yari kugasaba iyo biza kuba bishoboka ariko buri gadetaye bose iyo ushaka qualification detaye nta nimwe usigasa nakamwe nakamwe buri babonye buri kuri Libya iyo batadufunga twari kuyitsinda ariko twabyanye tutakaje amanota 2 nko muri Libya twatakaje 2 twari gutsinda iriya match ariko twadutaye twagiye tubaho kuva ngo Jihad bamaranye amasaha 5 ngo kumva iki nta kintu ntabwo buri butume bwo guhana ariko birarangira utakaje concentration icyo cy'amasaha abantu bakimenye n'umutoza wabisabye baramwemerera birangira basabye saa 9 ubwo nicyo cyabaye hanyuma ijya amatike no kwinjiza kugira ngo imyinjiza igende neza abantu binjira kirikare babimenye kirikare amatike ajya ajyamo habura icyumweru amatike ya APR yatanze y'amavubi kujya muri system kandi bazakina kwa gatatu. Urumva cyari inyuma y'icyu hafi iminsi ngayo yose. Ni ikibazo ibyo ngibyo nibyo gutekereza. Oya, ibyo nabyo rwose bagombye bekosore. Hanyuma ikintu cyanyuma niba nabyitaye kuye bombe cyangwa se niba ari iki torse n'abantu bishimiye ngiyewe ejo turi gusohoka muri wa muryango wa media niki uvuye muri press conference. Nakubeshye nabonaga abantu bose bari kumwifotorezaho. Ngo felicitations Frank. Nanjye mu rwego wenda kambyite rwo gukorogana ntabwo ni nyamara uyu mudaje wabande wabona muri kumubwira felicitations kandi uyibabariye wenda avuga ati kipi ranchitse nagombaga kuyikubitira mu rugo urumva agata ariko mwe muri kumwa felicitations muri make sinzi bibagake pe nubwa mbere nako bibagake kandi ke kuvuga ngo nubwa mbere ubona umutoza apana bakiri umutoza abantu bamusaba ifoto narababunye abanyamakuru twari turi kumwe aho ngaho rwose basaba amafoto umufano unyuzeho yisohokeye basaba amafoto mu byukuri umuntu umeze gutyo bigaragaza ko akazi kawe aburi guha izo serivisi bazishimiye Frank Thorsten ni umwe mu bishimiwe muri aka kanya agira gutya rwose muri press conference yaragati ngiyewe rero buriya n'inkweto zanjye taruzirashize
ziri gushira ati nza mu Rwanda barambaje amasezerano nisabira umwaka umwe aturarangira mu mezi abiri ari imbere mu kwa 12 ati rwose ngiye ndigira mu kiruhuko kizabukuru abantu twese twari muri press conference turarebana turagata umuntu uri kuri sexe nk'iyi abantu bari kwifotorezaho gutya unezerewe gutya abantu bagati byubuza finali amavubo amaze match 8 atsinzwe ibitego bibiri gusa amavubo yo bitsinda ry'ikisi ayubuye abantu baranezerewe felicitation nyinshi cyane ni gute ashatse kuva muri ibi bintu gutya bo acyo kintu wewe wacyakiriye ute ngewe ikintu gihari cyambere nuburangare cyo ni cyambere cyo ni nk'itegeko hano hose nuburangare bwa burangare bwandise ubundi butabaho kwa abantu bayobora bashinzwe gutegura sport bayobora nyine sport sinze kuko nako ndi mu mutima wa Frank Trosten komenye wenda icyo yameaningaga ariko oya we yavuze ko ngari imyaka yageze uko kabivuga eh ndi kuba nyine ndakubwira kimbaraga pane biri literapane biri ku mugambo ndi kuvuga ikiri ku mutima w'icyo ashaka kugaragaza niyo kuko ari byo kuko naniwe ariko nkeka ko impamvu nibivuga gutyo nyandahera mu kiganiro twagiranye ubushize cyagiye turi kuri ku myitozo ukuntu yavugaga wanaga ari umuntu visa projet igiye kirekire avuga ati ino kivuga n'ibintu birurukare cyane avuga champion avuga makipe tinarabasuye hehe areba namashe gisa cyane areba nyinshi ati nimutongera nimugongera abanyamahanga cyo kuzajya nza kutoza mvuye mu budanye ntare ba champion yanyu bigaragara ko yavizaga ibintu byigekerekire hari namakuru avuga ko namashe zo mu kwa gatatu mwaka utaza muri kafikaso gikome cy'isi yarangije gutanga programu yazo zanageze muri ministere already uzi ko twakuna gutina gutegura ibintu ubu match za Nigeria gahunda yayo yose irahari kandi n'umwaka utaha igikombe cy'isi qualification bivuze ko ari umuntu uvuze igihe kirekire ariko oze nta hantu burya na hamwe tuyati ni ibintu tugira hani wacu nakubiye ngo umupira wacu ari ibintu twagiye twishyiramo nibyo nakubwiraga mu kanya byarinje kujyaho gusa nkaho bitujya mu bwonko tugomba guhindura ni mentalite usanga umukinnyi ari kwitwara neza n'umukinnyi mwiza muri club runaka amasezerano yasigaje umwaka ari gukina umwaka we wa nyuma bagategereza mu kwa gatandatu wa mungere ahandi yatsinze nk'ibitego bitanu muri juni enye za mbere bahita mwicaza bati twongere hundi mwaka twongere hundi mwaka Chelsea yakoreye koroparo twongere hundi mwaka cyane twongere hundi mwaka twongere kuko buri gihe nyine bashaka kukongera kandi mwongere icyo banongeraho twongereho twongereho ni gute Trosten yatsinze match za mbere bigaragara ko ari umutoza mwiza donc yatanze ibimenyetso bigaragara ko sigaye amasezerano y'umwaka umwe byari iyo haza ko hari ikintu cyabaye yari kuvuga ati barananyegereye ndabyanga kuko iyo approach yakwiye kubera abayo utitewe na kwesha no kubyanga cyangwa akavuga ati ngiye gusezera iyo approach yo kumwegera bakamubwira ati rero turabona uri kwitwara neza twongerera undi mwaka cyangwa si ibiri Erik ten Hag umutoza wa Manchester United n'umutoza abantu ba Manchester United ifite projet nshyashya iri kubaka nyuma kuza kwa Sir Jim Ratcliffe yazanye n'abantu bashya abayobozi ba siporo abaki bose amakuru ari hanze avuga ko abantu batamwemera abo ngabo batamwemera ko si bamuzanye yazanywe na ba mbere famikaza ntabwo bemera umurongo arimo ijana ku ijana ariko yatwaye FA Cup kandi bari guma n'undi mwaka barabizi neza ko yaragifite undi mwaka kuko batanamwemera iyo bashaka bari no gutegereza umwaka wo karangira bakareka ko yitwaramo hanyuma yakwitwa neza bakamwongerera atakwitwa neza ntibamwongerere ariko baravuze bati kugira ngo tukanye ama speculation no kumushyira kuri pressure ubwe akora ibintu atuje n'ibimunanira abari we biturutseho apana twe bamuhundi mwaka wundi ntibamwemera ariko barabizi ko bagomba kugumana uyu mwaka kandi ntago bagumana uyu mwaka ari umwaka we wanyuma ntibibaho iyida bari kumusezerera cyangwa se bakamwongerera bamwongerera undi mwaka bafite ibiri kandi ntago arabimeza n'ubwo ngo umuntu biyemeze ntago byumvikana ukuntu umutoza nk'ubwo ari kwitwara neza ajya gukina izindi ntuza ya qualification tuvuye muri monde yatugiye mu gikombe cy'Afrika atayicazwa byibura ngo baganire mugere bati reba none no proposal twazanye wenda twagwemaga 10,000 turagira cyo no 5 kuri kwitwara neza utwongera indi myaka ibiri tukomezanye muri projet imeze gutya turanateganya kuzana XYZ ah ku muntu se waba warigeze kugira ngo nuzo wenda kuri icyo kintu cyo gushyigikira uyu musore wa Satoza Uganda ninde motoza kana za Gorma Makinstry Makinstry ne suko yavuye muri Maurice bakata bamukacika amasezerano y'imyaka ibiri aho yabageze niwe wahabonye ariko ikibazo gihari ni icyo ngicyo ni ukuvuga ngo icyo gihe bavuga ngo nta tushe ufite Marquis urama amasezerano nta kintu kimwe aragaragaza yarataraje muri Maurice kwanza kuko yagiye gukina match ya Maurice bayamuhaye mbere yuko ajya gukina na Maurice yaza kuba yatsinze nka Maurice zera match ebyiri kuko zahitaga zishyira u Rwanda muri ntuza nize yo kwikarifa mu gikombe cy'Afrika yasigaye match ebyiri ya Mozambique sinzi ikintu gihugu gikomeye banza niba ari Cameroon cyangwa nde twari turi kumwe ariko iyo dutsinize muri Sarere Tour twari kuba turi mu murongo 80% kujya muri Kane bayamuha tutarakina
ariko byibura uyu nguyu we ari yoboye kuko icyo gihe ntago twara abambe ni twara bakabiri nta n'ikipe no twatwaratsinze Mozambique wabiyonye nta kintu twaye turiho ubu ngubu turi mu rongo mwiza nta kindi gihugu uretse ko nibyo ngibyo nabira byakoze kuri Mackenzie ni ibintu bibaho nyine ntago avuga ngo ntago ari football si ntago ari bya football reba ahantu hose amakipuzi umutoza witwara neza wese yaba club yaba igihugu iyo ari kwitwara neza ntanuko ari yabasigaye n'imyaka ibiri akamukubita undi nana hamwe bategereza ngo asigara amezi atatu umutoza abone kwicara nawe ku meza ngo tanga umusaruro reka da barareba niyo babana banyaburayi barabize ni ibintu babo mu buri munsi nta iyo bonye rero amazi icyo gihe akabona arimo arakina akabona nta umwegere bose bameze gutyo reka abantu bose bari excited bari excited akona we ntago babyumva itabona ko mushobora kuba mutamwemera kuko we ntago bimenyere twe turemenyere nakubwira ngo ni mentalite dufite iwacu n'umukinnyi aba ari mwiza nk'ubu ukabona tuvuge nkandese duvuge se nk'uwo mukinnyi wenda nka Pierre yaguze muzungu n'urugero ni mushyashye se muguze ejo bundi buri yageze mu kwambere ari gutsinda ibitega cenga ibitse n'amabuye ugasanga ubundi izindi kibizi zongera zikicana nawe akambwira tukongeye undi mwaka Bosco n'urugero ruri typique ntari mwaka we wanyuma muri APR bise umukinyi zano bose bari gushima uyu munsi ntibizagutunga ageze mu kwa gatandatu akaba yagendera ari free kuko amakipe yose yaramurebye amakipe aramukunda arabaramugacho kwicara akambwira tumeze gutya ugasanga Bosco aramutwaye aragiye kubera ko nakipe amugandisha amakipe yose niko ameze mu Rwanda ntabwo batekereza ko umukinnyi nubwo afite amasezerano nubwo yaba ari imyaka ibiri wongereho indi ibiri kuko niyo mugurishije afite amasezerano maremare ekipa umuguze igwa amafaranga menshi kuko bayumva ko hanyuma rero abavuga yuko yaba ari amayeri ya y'uyu mutoza yo kwisabira amafaranga menshi agataba abantu barankunze mfite n'ingingo zindengera magaze neza ameze neza haba abafana haba nkubitanye nawe wose umbonye aha ari kunsaba ifoto ari kumbwira felicitation bigaragara yuko banezerewe byanze bikunze n'ababosi nibo bafana bambwira ibi ngibi gutya byanze bikunze n'ababosi barabibona akagati kamabwire ko ngiye kuri tayaringa kuko ni umuntu w'imyaka 62 akagati ko ngiye kuri tayaringa mu rwego bwo sinzi niba nabyita mu rwego nyine rwo gusa ngusaba amafaranga menshi wongezwe cyangwa wisabira amasezerano icyo ngicyo cyashoboka kandi njye kumbwira ko cyashoboka kandi nkubwiye ko impamvu gishoboka ari uko nyine nawe yabonye ko twacecetse twiturije akavuga ati bano bantu batanazanansuzugura yashyize igihugu muri pozisiyo noneho yo gusaba kandi ntituzane reka nkubwize ukuri hari ibintu tujya tugira hano mu Rwanda uzana undi ni ugutangira kuvuga ngo apana hari ibintu tujya tugira mbere yo kuza no kunazana undi kuvuga ngo hoya wana ngo nta muntu kamara ngo nagende ngo ibyo ngibyo ngo reka abo bantu kamara basigaye babaho ku isi yose ntabwo twavumba umupira umukinnyi uramwinginga iyo twavuga ngo cyagiye ubushize mu kiganiro giheruka tuvuga tuti bano babinasiyono tubinginge baze kudukina kuko n'ibindi bihugu bikomeye kuturusha birabinginga Maroc iringinga ntuze za Congo zikinginga zifite abakinnyi nk'igihumbi mu makipe yose y'ibihugu banze uretse no kuba abakinnyi kipe ziguzaba no muri buri kipe y'igihugu banze utaburamo umukongomani ziringinga twebwe turi bande tutinginga turinginga umutoza ni baragaragaje Sevin nakubwiza ukuri yakinye na Lesotho ukeka ko Seva afite arakeka adafite umumanager atabona akazi muri Lesotho wowe ni urusha abantu ukeka ko uyo Madagascar ntiturusha amafaranga se ahibinagejeje hano akajyana ko na Mackenzie abuvuga na bande bose bagiye babona akazi babuye mu Rwanda n'ikintu bakoze na Micho nta kintu bubakiye ku Rwanda nta kintu bakoze cyari bibira none wa mugani nta kintu bakoze ibaze kujyana imikino umunani twatsinzwemo match imwe wabivuga dutse tutsinzwe ibitego bibiri uwitujyanye n'imikino umunani yari yabanje urahita ubona itarukaniro aratabwo ati reba transformation ukeye kuza afite umumanager kuko ni ibihugu tuvuga barahuye Afurika y'Epfo barakinnye iyo za Lesotho barakinnye na Zimbabwe barakinnye ni ibintu byo kuperezanta gusa imibare irivugira twarakinnye namwe mwarabibonye na Nigeria izo ngizo bashyiye Nigeria nta n'umutoza ifite ubu ngubu Nigeria nta mutoza ifite siyego ye wa mugabo uretse ko ari na DT bamugize DT technique wiyo kiraka kimwe cyari kirangiye nawe yashobora kugenda kicaka ugahita kwa project bundi kuki mwirwe mujya gushaka kure ngiye none n'u Rwanda tuzahura indi mikino banze ritatu ubwo ati ndaruze ayo munota muyizere ukeka kwese batayijyana nko muri Nigeria akambwira ati mumakaze bakamubwira ati twa mugana no muntu byiba tumwizeye ko dufitanye icyo gihugu tufitanye twaje gufite imikino itatu ibiri muri mondiali n'umwe wo muri kana katuma akazi nuvuga ngo ntaga ari muri position ya Febrese wena nkabo bandi ku buryo yavuga ngo nibitaba u Rwanda nta handaje ariko aha biba byaragaragaje cyo navugaga nuko we ndabimara nange 80% kubona bikoze kugira ngo ase nkukangura abantu bacere baganire nawe mbere yuko rino mikino ya Benize ariko haba harayo burangare kuri twebwe
kutabitekereza hakiri kare kandi ni kubera wa muco dufite abantu batangira bahomoke umupira sitwe twavumbuye hari abantu bawuzi kuturusha bana ukinye imbere yacu harije umuntu abatazi ibintu byose ariko giye wigira uko abandi babigenza bige bavuga ati numutoza nari kwitwa neza tumwongera amasezerano rega ryo wongera numukinye amasezerano agahita gupfubira ariko percentage nini nuko bigenda neza ako mbibona ariko tubyige tubyitoze uyu muco mu Rwanda umukinyi ame yitwara neza amezi 6 uhita umukubita indi kontra udateje ko amasezerano arangira umutoza niba ari kuhagarara neza muhaye amasezerano ushyiramo makoroza kurengera washyiramo kavuga kuti nta kibazo bizagenda gutya bizagenda gutya ariko kwicara ngo umutoza asigaje amezi 2 abiri ku masezerano ariko yitwara gutya kumugwa asigaje n'ese ubundi gahunda yari iyi nundi rega na mutwara gahunda nundi suni ya mutwara akatesha amezi 2 akigendera ndi wari wese akambwira ati oke ishara yanyu muyigumane ndagiye none cyo mumbaza si ibintu byugise ibintu byoroshye mabango tubatwara ranga yano cyo mugani ni ikintu tugikwiye gukorwaho cyane ariko no mu rwego rwa continuity nta nubwo mbona ni impamvu yo kuzana n'umutoza n'ibiki kongera guhindura yafatishije ibintu tangira abakinyi bose bakubwira ati mu byukuri none this time akaboko kumutoza karagaragara akaba rero ari uko nguko gusa twebwereka tube ducumbika hanga ubundi tuzasubira mu bigano bindi by'ubutaha gusa ngubwire ko amavubi ntagarikera rwose ni mu kwezi gutaha tariki 7 rurakina na Bene ndetse runayakire tariki 15 zo kwezi kwa 10 nanone kuri stade Amahoro nabwo ni muri iyi rugendo rwo gushaka itike y'igikombe cy'Afrika kuko cyo none qualification ziri kwihuta cyane ndumva mu kwa 11 bizaba byasobanutse amakipe yerekeza muri Maroc uko ari 28 azaba yamaze kumenyekana reka rero tugushimire cyane kubwo kubana natwe muri iki kiganiro tukubwira yuko ugomba no gukurikira ibindi byose bigiye bitandukanye biba biri hano ama interview n'abakinnyi n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye ariko of course amakuru yo uriyasanga kuri igihe akadomo.com ari naho usanga amakuru yose na gahunda zose hanyuma acimire mugenzi wanjye dukuze twabanye muri iki kiganiro ndetse na Nuhu nawe wari ku buhanga bw'ibyuma ubundi ho naho butaha mugire ibihe byiza cyane.